kubaza mbere gato yuko mukina umukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro mutsinzwe na Bugesera n'ubundi muzakina kuri finali tubwiye kuri uno mukino byagenze bite byapfiriye kuri ikipe ya Nyafuzi urakoze cyane ba plan yacu yari ugutsinda match ngira ngo nimba babibonye ubwo twatangiye dufite inyota yo gutsinda match twagerageje gushakisha uburyo dushobora gutsinda match ritoya ariko yanze Bugesera uyu munsi wari umunsi wa Bugesera yadutsinze ku munota wa nyuma so navuga yuko ibisanzwe umupira w'amaguru iyo ukoze ikosa mugenzi wawe ari profita ariko nundi usubiye inyuma mu mateka ikipe ya Bugesera ishobora ikipe ya Polisi ntabwo biri kubatera n'impungenge ko kuri finali bishobora kuzagenda gutya ntekereza ko iminsi yose atari ku cyumweru reka dutegereze umunsi nugera turebe ko amateka wenda uri kuvuga wenda ashobora kwisubiramo cyangwa se wenda Imana ishobora kuri ibindi wenda bitajyanye n'amateka mwe mutekereza nta nubwo ari ikibazo cy'uko wenda abakinnyi bashobora kuvuga bati dufite umukino ukomeye dutegereje uzaduhesha gusohoka ndavuga w'igikombe cy'amahoro bikaba byabaye ngombwa ko wenda uko bakina navuga birezeriva cyangwa se namwe wenda mukavuga mutereka dutegure wenda finali kuruta uko uyu mukino wenda mwawutekerezaga ugerageje observation yanyu namwe mwakoze ntekereza ko wabitekereza gutyo yaba yibeshe cyane abakina bari badeterminé buri muntu wese yiyangajega uburyo bwose bushoboka kugira ngo tubashe gutsinda match kuko natwe twari tuyikeneye cyane so byanze n'umupira w'amaguru nuko nguko Odile Chikoma kuvamo ndetse na Kizimana Mwajiri kuzana Kayitaba na Eric bagiye bazamo basimbuye ibyo mwabasabye nibyo babahaye ntekereza ko mu kibuga umuntu ntashobora gukora ibintu byose ijana ku ijana ariko mu by'ukuri umuntu yabashimira uburyo bitwaye igisigaye ni ukureba wenda ibyo batabashije gukora neza tukabikora imyitozo kugira ngo bazabashe gutanga ibirenze ibyo batanze uyu munsi umutoza hari abakinnyi babiri mwatangiranye sezo yaba Moses Seroyide ndetse na Derek Ndahiro ntabwo turi kubabona muri iyi minsi situation yabimeze ite muri Police FC ahubwo icyo kibazo naragisubije sintekereza ko nta mpamvu yo kongera kubisubiramo ikibazo cya Derek na Moses ni kwestiya discipline muri abasesenguzi muzakurikirana amakuru ariko ntekereza ko nabisubije nababwiye umuntu ushobora kubahereza amakuru neza muzabibaza umuvugizi wa ekipe azabaha amakuru neza hanyuma mujye gutegura finali gute rero ni kuwa gatatu cyane ikipe ya Bugesera n'undi batsinze murategura gute iyi finali icya mbere kwanza ni ukubanza kuganira n'abakinnyi kuko kubyakira gutsindwa iyi match ntago biba byoroshye utsinzwe match bisaba ko ubanza ugatuza ugatekereza ku bindi so ntekereza ko ubu ngubu ari ukubahereza umwanya bakaruhuka mu mutwe muri entrainement tuzagerageza kuganira turebe uburyo dushobora gutegura match kugira ngo natwe tuyitsinde akoze akemeza